Amahoro y'Imana abane nawe aho uherereye hose. Uyu mwanya mwiza duhuriramo kumva ijambo ry'Imana buri wa gatatu ku isaha ya 3 z'umugoroba ku masaha y'i Kigali. Ubushize rero twavuze ku mugambi w'Imana ari wo guha abantu bose cyangwa se kwambika imbaraga z'umwuka wera abantu bose. Iyo ni gahunda ikomeye y'Imana kandi ni byiza ko tuyimenya. Ndagushishikariza rero niba utarakurikiranye izo nyigisho wazikurikirana, niba utarakora na subscribe kuri YouTube channel ya Pastor Jojo, ndagushishikariza kuyikora kugira ngo ujye wakira ubutumwa bwiza bukugereho aho uri hose. Uyu munsi rero turakomeza, ariko ndagira ngo mvuge ku bintu bitatu bikwiye kuranga umuntu wizera wuzuye umwuka wera cyangwa se itorero rifite imbaraga z'umwuka wera. Ubwo rero abagabo bari batangiye kwibaza bavuga ati sizi ntumwa aba bantu basinze ku manywa y'ihangu. Bibiliya iravuga neza ku murongo wa 14 ngo ariko Petero ahagararana nabo 11 ababwiza ijwi rirenga ati yemwe bagabo b'i Yudaya n'abatuye i Yerusalemu mwese mwe ibi mubimenye kandi mwumvirize amagambo yanjye. Urabona uyu ni Petero wa wundi umwana w'umukobwa yabajije ati se wowe nturi umwe mu bagendana na Yesu? Abonye ibiboko birimo gukubitwa Yesu, abonye umubabaro arimo kunyuramo, aravuga ati uyu mugabo simuzi. Uyu ni Petero wagiraga amashagaga menshi. Ubwo Yesu yavuga ati dore ngiye gufatwa nzicwe ku munsi wa 3 nzuke, Petero aravuga ati ntawe uzagukoraho duhari. Umugabo w'igihangange ushize amanga, akibuka uburyo yarwanya mu miraba yo mu nyanja, uburyo azi tekinike zo guhunga n'ibindi byose, aravuga ati humura rwose wumva utekanye. Ariko bigeze ku bihe by'umubabaro arabura. Kubera iki? Kuko aya mashagaga yarashingiye ku byiyumviro. Ibyiyumviro bya muntu birashukana, ibyo witekerezaho birashukana. Ariko Petero amaze kuzura umwuka wera, dore atangiye guhagarara ashize amanga abwira abantu aterega ntitwasinze, dore ahubwo ibyabaye. Usomye ku mirongo ikurikira babwira iby'umuhanuzi Wera yavuze ku minsi ya nyuma n'uburyo ari isezerano ry'Imana ko abantu bose bazasukwaho umwuka wera, abahungu n'abakobwa bagahanura, abakambwe bari hagati muri twe bakagira inzozi bakarota, abaja abagaragu bose umwuka wera ukabazaho bagahanura. Gahunda y'Imana ni uko umwuka wera aza ku bantu bose. Uyu ni Petero rero ushize amanga. Kimwe mu bintu bikwiye kuranga uwuzuye umwuka wera cyangwa se uwahawe imbaraga z'umwuka wera n'itorero rifite izo mbaraga ni ugushira amanga. Petero akomeza ababwira ibiri muri Zaburi, ababwira ibiri muri Yoweri, ababwira ibiri mu byanditswe by'abahanuzi, kuko abantu arimo kuvugana nabo ni abantu bazi ijambo n'amateka n'urugendo Imana yagendanye n'ubwoko bw'Abisirayeli. Barize, bamwe ni abanyamategeko, abandi ni abigisha b'amategeko, abandi barakomeye mu bice bitandukanye. Wibuke uyu Petero ntiyarikandagiyemo, uyu Yohana ntiyarikandagiyemo, ariko babonye icyo abandi batarabona. Gushira amanga rero ni kimwe mu bikwiye kukuranga. Uko bakomeje kubabwira aya magambo, babigisha babwira kuri KRISTO waje n'uburyo yabambwe n'uburyo yaje ari we Mesiya akangwa, ku murongo wa 37 haravuga ngo abo bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene data, mbese tugire dute? Ijambo ry'Imana iyo riherekejwe n'umwuka wera, wibuke umumaro w'umwuka wera harimo kwemeza abantu iby'ibyaha byabo, harimo no kuyobora abantu ku byo gukiranuka. Aba bagabo rero buzuye umwuka wera barimo kuvuga, ba bantu batangiye bahakana, ba bantu batangiye babita abasinzi, ba bantu batangiye babita amazina n'ayandi, nkuko wenda nawe wiswe izina, nkuko nawe wenda itorero ruteraniramo ryiswe izina. Ba bantu bitaga amazina kubera ko intumwa zakomeje kuyoborwa n'umwuka wera. Ba bantu bagera ku rwego baravuga ngo ese tubigenze dute? Kuko amagambo bumvise yabacumise mu mitima. Ibuka neza ijambo ry'Imana ni nk'inkota ya mugi abiri, ririho kandi ni rizima. Abantu bashobora kugaragaza ko batakumva, batumva ibyo ukora, batumva ibyo, ariko bihorere. Ijambo ry'Imana n'umwuka wera nta byaritangira.
nta na kimwe. Ikintu cya kabiri rero gikwiye kukuranga nk'uwizera n'itorero ry'abizera ryakiriye imbaraga z'umwuka wera ni ukuvuga amagambo y'ukuri. Ntabwo ari amagambo areshya, ntabwo ari amagambo yoroshye, ntabwo ari ibyo abantu bashaka kumva. Ni ukubwira abantu amagambo ava ku mutima w'Imana, kuko ayo magambo avugana n'imitima y'abantu. Hari amagambo y'ubwoko bubiri, hari amagambo avugana n'amatwi y'abantu, hakaba n'amagambo avugana n'imitima y'abantu. Avugana n'amatwi y'abantu ashobora kwinjira aha agasohokera aha, abantu ntibibuke ibyo wavuze, ariko iyo umwuka wera kandi ari ijambo ry'ukuri ivugana n'imitima y'abantu, rigeraho wowe utagera, aho utabona, aho utakora. Ijambo ry'Imana ni rizima, rishobora kuhagera. Ku murongo wa 38 Petero arabasubiza ati, nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwe iyi mpano y'umwuka wera, kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'umwami Imana yacu. Petero aravuga ati, umugisha twagize nuko twebwe twamumenye mbere yanyu, ariko ubundi iri sezerano ni iryanyu mwese, ntawe uhejwe, mwebwe abana banyu n'abari kure bose n'abandi Imana izizanira. Iri sezerano ni isezerano ry'abantu bose. Niki dukwiye gukora? Ni mwihane, muhindukire, muze mubatizwe mu izina rya Yesu Kristo, mumwizere. Ikintu cya gatatu rero gikwiye kuranga itorero ryuzuye imbaraga z'umwuka wera, cyangwa se uwizera ufite izo mbaraga, ni ukuzana abantu kuri Kristo. Si ukubabwira Kristo gusa, si ukubabwira amagambo meza y'ukuri, ahubwo ni no kubazana kuri Kristo, kubafata ukuboko ukabazana. Bamwe ntibazi, bakeneye uwabatungira urutoki cyangwa se uwabafata ukuboko ukabazana. Babwira amagambo y'ukuri, ubereke n'icyo gukora. Umurongo wa 41 n'uwa 42 ari nayo dusorezaho, nuko abemeye amagambo ye barabatizwa. Abongewe ku basanzwe kuri uwo munsi baba nk'ibihumbi 3. Bahoraga bashishikariye ibyo intumwa zigishaga, bagasangira ibyabo no kumanyagura umutsima no gusenga. Nagira ngo nsoreze kuri iki itorero. Ese ikibazo cy'abantu kutitabira amateraniro, abantu kutagira umwanya wo gusenga, abantu kutagira inzara n'inyota by'ijambo ry'Imana n'ibindi, biterwa n'iki? Ni ikihe kibazo? Ikibazo ni umwuka wera. Ese ahabwa umwanya? Ese afite umwanya mu buzima bwacu? Ese twiga ijambo ry'Imana? Ese ibikorwa n'iby'Imana ishaka? Umwuka wera iyo ahari, inzara n'inyota byo gushaka kumenya biroroha. Umwuka wera iyo ahari, abantu gutanga ibyabo biroroha. Umwuka wera kuko ntago ari iby'agahato, umwuka wera yikorera akazi ke. Abantu kwizera Kristo, abantu kumenya Kristo ntago bihinduka intambara hagati y'itorero n'isi. Oya, biroroha. Niyo bibaye intambara, itorero rimenya icyo gukwiye gukora, rikayoborwa n'umwuka wera. Muntu wizera wuzuye imbaraga z'Imana, torero rifite imbaraga z'Imana, dufite inshingano. Reka ibi bintu bitatu bihinduka ukuri mu buzima bwacu. Tubeho dushize amanga, tubwire abantu iby'ijambo ry'ukuri, kandi tuzana abantu kuri Kristo. Hanyuma dukomeze n'ibindi bikorwa. Dusangire umutsima twibuka umubiri wa Kristo watanzwe ku bwacu. Dukomeze dusenga, dukomeze twiga, duhugurana, dukurire hamwe, twubakane, ntiduhagarare rwose. Kandi ibi bintu bitatu bihinduke nk'uruziga ruhora ruzenguruka, ntibigahagarare, ntibigashire mu buzima bwacu. Ndakwifuriza amahoro y'Imana. Komeza wuzuzwe imbaraga kandi ukomezwe n'aya magambo twumvise. Amahoro y'Imana bane nawe. Ndongera kugushishikariza, niba utarakora subscribe kuri YouTube channel, kora subscribe kuri Pastor Jojo, ndetse ushobora no gukora ku nzogera. Iyo ngiyo niyo ikumenyesha ko hari ubutumwa bushya bwashyizwe kuri YouTube, ukaba wakurikirana. Amahoro y'Imana bane nawe aho uri hose. Shalom.